warakomeretse ndetse ubana n'ibikomere wasigiwe n'amateka ya genocide yakorewe abatutsi bikubaho ni nkuvu yawe ihoraho ariko ku kiganiro twavuze kare twavuze ngo iyabwo iteka mwongere mubane kandi ntabwo Imana ntabwo yasezeranye ko izaza ku buzima bwawe rimwe gusa ngo nigera hagati kwinube ahubwo yasezeranye ko izaza mu buzima bwawe ishuro nyinshi nirabyanga Imana ntiyabyemera reka tuvuge ngo Imana ntiyemeye ko ushiraho Imana ntiyemeye ko ubu kwabanzi bawe bifuza Niyo mpamvu nayo yifuza kutayihombera ahubwo ukwiriye kubaho wuzuza intego z'icyatumye Imana igusigaza ariko iyo nkurebize iyo nkwi perezida wa Repubulika niyubahwe Imana imuhe umugisha Imana imuhe umugisha Imana yongere imuhe umugisha Irembo RYERA TV Irembo RYERA TV Shuti bakunze birembo ryera reka tubasuhuze tubifuriza umugisha w'Imana tubifuriza gukomera tubifuriza guhagarara neza ni muri ya ntego yacu cyangwa siroga yacu ivuga holistic of the life no kuvuga ubuzima bwuzuye turabifuriza gukomera cyane turi muri cyagihe nkuko bisa turi muri cyagihe cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ibihe by'umubabaro ibihe hari icuraburindi rikomeye kubicwaga kandi inzira karengane bazize uko bavutse bazize uko baremwe ariko iki ni gihe nyine turi kubunamira muri iki gihe rero niyo mpamvu turimo tuganira mu rwego rwo guhumurizanya kugira ngo dukomezanye tuvuge ku kize hakiriho icyizere hakiriho ibyiringiro kuko naho igiti cyatemwa kirongera kigashibuka niko bibiliya ivuga ikindi twavuga nuko dufite icyizere dufite imizi y'icyizere mu rusobe rw'amateka yacu amateka tugenda tunyuramo ya buri munsi uko bucya nuko bwira ibyo byose ndagira ngo mvuge ngo abantu ntibatakaje icyizere hariho ibyiringiro kandi nkubwire wowe wasizwe iheruheru n'amahano yakwiriye iki gihugu nkubwire ngo ukomere uhagarare kigabo kandi nturi wenyine turahari turagukunda dufite igihugu cyiza dufite ubuyobozi bwiza ntabwo uri wenyine kandi ndagomeza mbivuge ugomba kubaho kubaho bigira ibyawe kubaho ntabwo ari gift wahawe kubaho ntabwo ari wabigezemo ngo uruhare ngo abikugabire kubaho ni ibyawe kandi ugomba kubaho rero nkushimire kuko ukomeje kugenda utera intambwe utwaza wiyubaka kandi ugenda uko bucya nuko bwira ukomeza kuba mw'ubwo buzima ariko ukiyubaka ukigenda wisana ukagenda ugenda wiyongeramo imbaraga rero uyu munsi cyo nashaka kubwira wowe nuko wowe ufite ayo mateka y'ubuzima numvaga ashaka kukubwira ngo Imana iracyagukunda Imana iracyagukunda Imana ntiyaguta Imana ntiyakureka iyabanye nawe mu bihe bigoye n'uyu munsi irahari ngo mwongere mubane kandi ntabwo Imana ntabwo yasezeranye ko izaza ku buzima bwawe rimwe gusa ngo nigera hagati kwinube ahubwo yasezeranye ko izaza mu buzima bwawe ishuro nyinshi izazahuri ishuro nyinshi kandi izo shuro zose Imana izaba ari umuvugizi wawe amaboko y'abantu yakurekura inshuti zakurekura abo wizeraga bagutungura bakagukorera ibyo utatekerezaga ariko mu ijuru dufite Imana itazagutungura ntizifatanya n'abanzi bawe ntizifatanya n'abaguhiga ahubwo izakomeza
igushyigikire igukomereze amaboko ikurinde ibe hafi yawe numvaga ashaka kukubwira ko utari wenyine numvaga ashaka kukubwira ko Imana izakomeza kukugira umugabo Imana izakomeza kukugira intwari Imana izakomeza kugushyigikira kandi hariho ibyiringiro bikomeye tutagomba kuba twatakaza mu gitondo kimwe umugabo Mordekayi aba muri Bibiliya yamanikiwe igiti umugabo Hamani umujenerali Hamani yari yavuze ko agomba kumumanikaho ariko ibintu birahinduka umugambi w'Imana uburizamo igitekerezo cy'umugabo bita Hamani wari wavuze ko ari bwice Mordekayi ariko si nibyo gusa yumvaga ngo ashaka gutsembaho abayuda bose ariko Imana irabyanga Imana ntiyabyemera reka tuvuge ngo Imana ntiyemeye ko ushiraho Imana ntiyemeye ko ubu kwabanzi bawe bifuza niyo mpamvu nayo yifuza kutayihombera ahubwo ukwiriye kubaho wuzuza intego z'icyatumye Imana igusigaza ariko iyo nkurebize iyo nkwitegereje nkubonamo icyizere ngendeye aho ugeze mu myaka 28 nyuma yuko ushigajwe na genocide yakorewe abatutsi mbona ukuntu ubuzima bwawe wagiye ubutwara nkavuga uko byagenda kose hari amaboko y'Imana mushyigikiye hari imbaraga z'Imana ziri inyuma ibyo bintera kugira icyizere cy'Imana iri kumwe nawe nkavuga ngo ntabwo Imana izaguta ntabwo Imana izakureka ntabwo Imana yawe izigera na rimwe yifatanya n'abanzi bawe niki gituma ubwira aya magambo warakomeretse ndetse ubana n'ibikomere wasigiwe n'amateka ya genocide yakorewe abatutsi bikubaho ni inkovu yawe ihoraho ariko ku kiganiro twavuze kare twavuze ngo iyambwe iteka atare wari mu ruhande rwacu ubwo ababisha baduhagurukiraga baba baratumize tukiri bazima ariko kuko Imana ifite umugambi usumba cyane ibyo twebwe dutekereza n'ibyo tunyuramo Imana yakugobetse ahantu irahakurindira kandi uhinduka inkirira hato ukirira hahandi bitashobokaga ukirira hahandi umuntu atatekereza ko yakirira umurimo usigaranye weho n'uwo kwibaza ngo mana wasize kugira ngo nuzuze iki wasize kugira ngo mbe ndinde ariko igisubizo ushobora no guhita ukiha Imana yagusigaje kugira ngo utekerereze abantu n'abavuka iki gihe ntubahisha amateka ahubwo ubabwira imbaraga z'Imana ibasha kurokora ibasha kukurokora ikagukura muri ka kaga ikagukura muri bya bindi kubera imbaraga z'Imana gusa ibyo byose byagiye bikubaho n'amateka ijoro ribara uwariraye ijoro ribara uwariraye nta muzindutsi wazinduka ngo atahe umutima wawe nta nubwo byagukundira ngo ahagere amenye iki kubabaje cyanyacyo cyo ariko iki Imana ishaka kurenza ibindi uko niko biri niko bimeze niko bijya biba icyo wavukiye kiruta cyane uko wavutse ushobora kuvukira ahantu habi ushobora kuba mu buzima bubi bukugoye
ariko icyubereyeho gisumba cyane kubayeho. Icyubereyeho gisumba cyane kubayeho, niyo mpamvu ntabwo bukwiriye kugira ntapfunwe ry'ukubayeho, kuko icyubereyeho gisumba cyane ko ubayeho. Ndagira ngo nkubwire ngo ukomere, wambare imbaraga, ubuzima bwawe buzatungurana, ugiye gutungura abantu. Ntabwo uzaba uko bibwiraga, ibyo byo ntibikunda. Ntabwo bizaba uko bibwiraga. Imana ijya inyuranya amaboko, Imana ikanyuranya ibihe. Niyo mpamvu umuririmbyi nakumwanditse yaranditse aravuga ngo mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa. Iki gihe kirimo imibabaro myinshi igenda isimburana, ariko hari ubwiza Imana yabikiye abayizera. Mu byo wanyuramo byose, mu byo waba urimo byose, ntuzigere utakaza ibyiringiro. Ibyiringiro ni wo musingi wo kubaho. Icyizere ni wo musingi wo kubaho kwawe. Jya utekereza ko kubaho kwawe, navuze kare ngo ntabwo ari impano umuntu aguha, ntabwo ari gifti ngo umuntu ayigupfunyikira ayiguhe. Kubaho ni impano itangwa n'Imana, ariko kandi Imana ikayiguha ufite icyo ubereyeho, ufite igituma Imana ivuga uti uyu muntu arimo umugambi wanjye, nzamubyazamo umuntu nanjye umuntu atamenye uwo atekereza. Ibyawe uyu munsi bishobora kuba bigaragara ko nta shusho bifite, ariko Imana izabiha ishusho, bizahabwa ishusho. Imana ifite ukuntu izagenda ibisobanura. Ndakwifuriza gukomera, ndakwifuriza guhagarara kigabo, ndakwifuriza kugomeza kuba intwari y'iyo mu mutima. Bibiliya iravuga ngo intwari y'umwami ntiyita ku by'isi, ni ko ijya impera kugira ngo ibone kunesha. Kandi nakomeje nkwibutsa, ndakubwira ngo ujye uzirikana ko ntawakugiriye impuhwe kugira ngo ukunde ubeho. Ujye uzirikana ko ntawabiguhaye. Uzirikane ko Imana yaguhaye kubaho, ariko kandi ushimire n'amaboko yabigizemo uruhare. Hari abantu batanze ubuzima kugira ngo ubuhare, hari abantu batinyutse, hari abantu batanze umwanya, hari abantu bemeye guhara amagara yabo kugira ngo uyu munsi uburiho. Nujya ushima Imana, jya uzirikana ingabo z'igihugu, uzirikane ubuyobozi bw'igihugu, uzirikane ko hari uburyo abantu bitanze kugira ngo abandi babeho. Ni amateka maremare, ni amateka akomeye, ni amateka umuntu abura aho ayahera n'aho ayasoreza. Ariko tukavuga ngo Mana warakoze, Mana warakoze, warakoze, kandi warongeye urakora kuko uri Imana ishoboye gukora. Iyo tuvuze ngo tujye dushimira amaboko Imana yakoresheje, ubwo tuba tuvuga ku gushimira ingabo za FPR, ni ukuvuga ingabo z'igihugu, gushimira inkotanyi zitarebye ku buzima bwazo, ahubwo zikemera guharama amagara kugira ngo zigire abantu zirokora.
ni kintu gikomeye umuntu wese akwiriye gutekereza. Iyo munsi niba abantu tugenda muri kaburembo, niba tugenda ku manywa saa sita na nimugoroba, hari ababyitangiye kandi batabyitangiye rimwe n'iyo munsi bakibyitangira. Tujye dushima, tuzirikane, tumenye ko byanze bikunze, niba hari ugucya kw'igihugu, niba hari uko hari ubuzima igihugu kirimo uyu munsi, hari amaboko yabikoze kandi abikora. Ayo maboko abikora niyubahwe, nahabwa agaciro. Ntitwareka kuyavuga, umuntu araturuka akagenda akagera Bugeye, akagenda akagera Mibirizi, akagenda akagera Cyangugu, akagenda akagera Kibuye, akagenda akagera za Gisenyi, Muhanga, za Rubavu n'ahandi, kubera ubuyobozi bwiza, umutekano dufite. Uko kubaho kose tukwiriye kuba tugushimira Imana, ariko tunashimira abayobozi, tunashimira igihugu, tunashimira Imana yakoze ibyo bintu. Dukwiriye kuyiha agaciro. Turashimira Imana nk'uko tubivuga kenshi, ariko nta n'uwareka gushimira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Tugomba kumushimira. Impamvu tugomba gushimira Perezida wa Repubulika, tugomba kumushimira kubera impamvu gushimira Perezida wa Repubulika, uwe wemeye, uwe wabanishije Abanyarwanda. Uyu munsi abantu bakaba basabirana, bakaba bakwerana, bakaba basangira, bakagenda muri mu modoka imwe, bakaba bagenda mu muhanda, bakaba muri karitsiye imwe. Ibyo byose ni umugambi w'Imana, ni Imana yabikoze. Ni umugambi w'Imana kandi ni ubuyobozi bwiza, bubikora. Icyo rero ntago dushobora kukirenza amaso, ntago tugomba kukirenza amaso. Perezida wa Repubulika niyubahwe. Imana imuhe umugisha. Imana yongere imuhe umugisha. Yakoze ibirenze iby'ubwenge bw'abantu gutekereza. Perezida wa Repubulika, impamvu mvuga ngo yubahwe, yakoze ibirenze iby'abantu batekereza, kandi yakoze cyane birenze uko abantu bashobora kubyumva. Yaraye adasinziriye, yakoze birenze uko twabivuga. Rero shuti bakunze Irembo Ryera, tubifuriza umugisha w'Imana, tubifuriza ibihe byiza aho muri, tubifuriza kugomeza kubana n'Imana, tubifuriza kandi gutsinda. Tubabwira ngo mukomere kandi mukomere, natwe dukomera kandi dukomezanya. Kati Mana, turagushimiye kubwo kugira neza kwawe, tugushimiye imbaraga n'imbabazi n'ubuntu byawe. Turagusabye ngo Umwuka Wera akomeze kubana natwe, kandi icyubahiro cyawe kiganze mu buzima bwacu. Turasenze ngo ukomeze kuturindira abayobozi b'igihugu. Turasenze gukomeza kwigaragaza nk'Imana no muri ibihe by'akababaro. Buri muntu wese umugirire neza, kandi imbaraga zawe zigaragare ku buzima bw'abantu benshi. Womore ibikomere, ukize inguma,
buri muntu wese umusanga aho arababaye umubwire atuze umuhe ibimuhumuriza umuganirize mu ijwi rituze umubwire ko agomba kubaho hakiriho ibyiringiro kandi bikomeye urakoze yuko ukoze ibirenze ibyo dusabye mu izina rya Yesu amen.